yewe wifuza ko twakorana ariko bitewe na gahunda yanjye nari mfite namaze guhita muri ama agent bitewe n'ibyo twavuganye polapole n'abandi n'ibyo twavuganaga uriya niwe twahuje niwe rero ugomba kunyitaho nyine mu buzima bwanjye bwa kariyeri ugomba kunshakira amatipe ugomba nyine n'ugomba kubyitaho ya amatipe ubwo nyine nshaka niyo acaho ah sorry hari ibyo nibagiye ibitego umunani maze kubikumva nzi ikigali bwa mbere muri faze arirangira namfite ibitego bibiri kandi nabwo murabizi na yaje ahangaha mara hafi amezi atatu n'igice gutyo navunitse cheville ya nabashe gukina muri fazare nabashe gukina match nk'eshatu nubwo natsinze ibitego bibiri mbasha kuza mu Rwanda nje muri vacances mu kugaruka nje muri tour nubwo nabashe gutsinda ibitego bitaratu ariko hatarimo ari byo twakinnye mu gikombe.